Mwana, uremeye baramukujyanye. Ariko bamunjyanye gute? Hey, shida ko bamujyanye singuriya bari kurenga. Ahubwo tugende dukubite umugore tumuhe ikosora. He, tugende. God have mercy upon us. Bro, bimeze bite se? Bimeze sawa. Yes. Yaraye. Ufite inkuru ishyushye. Ikagira inkuru nshya, we tumanuke we nyikubwire. We ndaga. Numva kuvuga ngo ushaka umukobwa wo ngenzi ahantu hari ibyana byinshi kandi bishyushye se? Bishyushye. Nzabikanda ururenda nzarumaramo. We oya, we mbwira ufite angahe ngo nkutemo. Dore ipari yanjye nawe ubwo sinzi nimba iri burya cyangwa ariko nibicamo. N'urya urunguka angahe? N'urya urunguka angahe? 700 mwana, amafaranga 700 niyo wakunguka wakoze ipari ingana gutya, kandi mbona hano hari 100,000. N'urya urunguka 100,000, ubwo uri amasenkani. Basi 40. Njye ngiye kugutama icyana gishyushye. Njye mbwira nimbura yama muhamagare. Wowe gira vuba, ibintu bimeze nabi mama. Nta kibazo. Se mwana, cya cyana cyawe byagenze gute? Shamutesi nawe ndebe uriya byarangiye kera. Ntumbwire ngo iki? Yashatse kunzagara namwaka amafaranga akazigira rero mba. N'ukuntu uriya muhungu ari mwiza. Ni mwiza ariko nyine nta mafaranga afite. Noneho ukurikiye amafaranga. Nonse ubwo reka ndacyari muto, ngomba kuyabaga. Narebe nyine tu bakurambabaje, kiriya cyana cyari fresh. Ahubwo umva akanama nungutse, ngiye gukomeza nyine mubeshye, ahubwo wambuye nkomeze nyine mubeshye nyine pe, mubeshye nyine nkomeze nyine mureke yana mahaga, ariko nyine undi wa muhungu w'inshuti yanjye nakubwiye. Ariko uriya muhungu waramukundaga, tuvuge ibintu udatuma mbika phone. Yego. Sha, dore baranaguhamagaye tu. Ara. Aramfasha imana, aramfasha. Alo Anita, we meze biteze? Umva se mani, ko nagushakaga se? Ni ibintu by'inyungu tu nyine, njye hari umuntu nyine wari wambwiye ngo aragushaka. Uri ku muhanda? Natwe n'ubundi turi ku muhanda, ntaribi. Uri he ngo tuhagusange se? Ok, ntaribi, ndumva atari kure. Sawa, ntaribi kanze. Jesus is Lord. Wi mani nyine mubanguke muze muhadusange, ingire vuba, sawa. Wari kuvugana nande se mwana? Niba ari na wa muhungu w'inshuti yanjye Yego. nawe nakubwiye. Sha mani, babanguke umva. Ariko rero ndabona barahita bangurira miringa. Ndabona nawe washye. Mwana, ntabwo nakemera ko mvuga n'abatarayingurira. Hey, shida. Ahubwo reka mubwire. Ibyo bintu se byabaho? Uriya muhungu w'inshuti yanjye nyine ushaka kundangira uriya ni mwiza, ahubwo nawe gwamo. Ko muri Ibyo bintu simbibagamo, reka reka. Sigaye- Ntabyo ngenda. Gusa ukumva ukuzirongora. Yarabasha. Noneho ndi kumva Tugende, oya we. Ah, Patrick, meze bite? Bagiye mani umukobwa nyine aho ngaho warongeye gushitereranye. Nyine wowe tumanuke uraza kumubona, tumanuke nyine. have mercy upon us. Pakira akabaga kawe nyine ngenda atashye mwana. Nose gutashya utanyetse bya byawe. Nawe nuri umwana mana, amaso aravuga werebamo umwana ufite mu mutwe hazima ariyo mukomeza ntaribi ibyana. Sawa. Yesu we, ese noneho ibi ngibi ndabigirana se nkoreshe tombora cyangwa mana igisubizo niwe ugomba kukimpa. Ese gute se be? Meze sawa. Ni sawa, amakuru? Amakuru ni meza, amakuru ni meza, ahubwo se wowe? Ariko ibintu bimeze neza kabisa, shamana ukuntu nsigaye mwemera. Be ntabwo wanze. Burya mwimukiye? Wimukiye Kacyiru. Kacyiru, shamana ni hari hafi Gikondo. Numva twebwe nyine ni nkaho nyine twebwe ko dukwiye kureba kurusha mwebwe. Aha njyewe iby'abashire ntabwo nabyivangamo, kanigire cati. Si undi ko wagumiye waba uvuga ikirata sheri, mureke twiganire. Atasheri ko numva gashaka cyakorera gusura. Konsera se tuzayipange kuri Noheli, ari bwo uza papa na mama nabo bazaba bahari. Ese nta kintu bambaye? Ese baba bakubaza iki? Wowe uzaza unsure nyine, uvuge ko ari inshuti nyine yaje kunsura. Tuzaba twicaye. Kugira no gutemana muri salo. Hanze mu cyumba. Ese mu cyumba ni abashyitsi baganira amana? Nta kibazo nyine, nta kundi. Dadi babitonda, ndaguhamagara mu kanya ko wikanga ndi muzima ahangaha. Ntiwambwiye ko mama wawe ari mu nko wambwiye? Sobanura, mbwira ahangaha ntiwambwiye mama wawe ugiye kunsobanurira. Ariko ngiye hari ikintu atari kumva hano. Waramukubita uramusiga. Baza iyi maraya yawe ngo ni mugabo mubaze. Okay, nakunzira. Uje n'ubutenge, uje n'ubutenge. Naze mahagaze atubwire, naze atubwire ngo okay. Waraza umukubita. Ah ah, nakunze. Noneho Ah ah, itonde. Ongera umukubita, aza Okay, akubita. itonde. Wamubajije, banza umbwire aho nawe ndamubaza. Okay. Wenda okay kanani wowe shahagara. Ubundi aba ari gukubura abana, aba ari kuvugura abana. Uraje n'ubutenge bubi, wowe turagukubita. Shida tutukuta. Ninde wumvikana? Ndavuna. Okay, hamagara iyo maraya y'umugabo utandukanye. Ariko maraya, maraya, maraya. Muziranye, katari kuvuga, katari kuvuga. Mushyiremo hagati aho. Nimba muzanye n'utari ngombwa uzumukubita, wenda gukubita. Okay, muhamagara. Utamwanduza mama, ndabona unari Kujya ari guhunga, kujya ari guhunga, ari guhunga ajya hejuru, ari guhunga ajya hejuru. Ntagukubita, ahubwo wowe umuntu aragukubita kumva ataha. Hamagara iyo maraya y'umugabo isa hano, muhamagara niyo mushaka amahoro, muhamagara aze hano. Bose undi waza. Mubwire azangaza, mubwire azangaza abisobanure neza. Asobanura, asobanura. Wowe ngwino hano, uraza ntuza? Nagaze. Ntagoza. Ni umugabo w'inshuti yanjye. Impeta sivuze. Ivuze yuko wowe uri inshoreke y'umugabo wanjye. Ariko iby'inshoreke. Uri inshoreke nazo se musanganya hari ikigaragara kirimo. Rero nuko abantu baza biyahura ku bantu. Uracyavuga ngo? Navuga umujyanye he? Umujyanye. Abantu uremeye baramukujyanye. Ariko bamunjyanye gute? Hey, shida kuba bijya singuriya bari kurenga. Ahubwo tugende dukubite umugore tumuhe ikosora. Tugende.